Man, nimba utarajya nsubiza yanjye. Ubundi uje gushaka iki? Ese Kesi, uwo muntu muri gutongana ubundi ninde? Ariko wa mukobwa we, uzi ko muri uru rugo ari wowe ufite ikinyabupfura gike? No. Na n'ubu ntabwo usohoka. No. Keve, uyu mwana yabaye Keve, si umwana wanjye yabaye kimwe kabyara. Yewe, byuka. Ako se mama, yagenze gute? Wabaye iki? Se mama, habaye iki? Ariko Ahubwo umuntu wowe wabaye iki? Ariko mama, wari n'umunaniro. Umuntu arasinzira wizigiye naho ndabona nagize ubwoba. Kunyicuza ubundi iki gihe, ubundi ushaka ngire. Reka nicare mubwire ubundi nicyo nshatse kukubwira. Wabonye uriya muhungu wa Munyandekwe? Mama, rero si ujya ariko uriya dusanzwe tuziranye, duhura no ku kibuga cy'umupira. Ibyo nubwo mwaba muziranye, na mama we n'inshuti yanjye na papa, nabo mu rugo rukomeye buriya ntuzagire ngo. Uriya muhungu uramuzi? Uriya muhungu yarize genda ngo gusoma. Oya. Mu mvugo z'ubu nyine baba bashatse kuvuga ko yize amashuri menshi. Njye rero uwo narinze ni papa we na mama we, na buriya bwana buheruka ari butoya. None se Keve, reka uwo mupango rero nabonye ari ukuntu ari kureba mushiki wawe akajisho keza, none rero ngiye guha umupango. Ariko rata mama, uzi ko nanjye nabibonye, nkajya mbona kumureba no kurya imineke bye byamunaniye. Reka da. Ntabwo byari bikaze. Rero buriya aho kugira ngo uriya mushiki wawe wiguhe yuko akwabura bugegera bw'ubusore. Aka kani gaheruka ubushize. Kariya nyine. Ubu ngubu tugiye gukora iki? Ugiye kugenda, icya mbere urebe mushiki wawe, umwereke ko uriya muhungu ari mwiza, bya bindi bya boga ari byanyu, Tugere no kuri mushiki wawe, umwereke ko uriya musore ari mwiza, sibyo? Kubera ko nanjye erega buriya nshingiye mu muryango ufatika. Mama, ni nabyo reka. Bakajya bavuga ati umuryango wacu ufite umukukazi, uriya ni umudogiteri, reba bya bibazo ujya ugira by'uburwayi. Reka data wa ya mafi. Mama, ubu byose byaba birangiye. Ahubwo umugambi ni uwo mama, nawukore mama, ntubise ko mbishoboye ngewe do umunsi umwe uyu gusa do umuti ndabona nawukoze. Genda umurebe, unamubwire ko ubushize ko nawe agiye gushopinga wenyine, umubwire ko ndi hafi kugira gute, ni uko mujyana kugira ngo agure imyenda myiza nyine za sitiri zayo, sibyo? Ngaho genda. Ariko mama, ibyo ntabwo ari byo umbwiriza, umva ngewe ndabikora neza cyane. Reka nze nkwereke wowe. Oh, sister, bite se? Byiza. Ese ko mbona uri busy mu biki? Mwana, uri kurya uduserifi, ngaho se jya munani. Biri ute se? Niriwe neza, urugendo rwabaye rwiza. Urebye nta kibazo. Ureke nko kwakira. Oya, uretse gato. Uretse gatoya. Urebye kiranaremeye, ariko se kugira ngo kiraremeye cyane. Sister rero, uyu munsi Milky please. Militi purize? N'ibyanjye? Ibyo gusa se do izi nkweto turazizi. Nazo ni izanjye? Oya bro. Erega sister, ndagukunda, ntabwo se ntujya ubibona? Wow. Sister, noneho aha hari agashati, umva, karatwika. Kajyana na pantaro yanjye kandi. Ubundi bya bintu byo kuza nkurikira wambaye ibyo bintu wapi, ahubwo sister, genda ukubite murebe ko tunabukwiye. Mujama watuma yambwiye ko biramutse bitanakunze natezamo akakuburanira. Reka ngende kwambara ndebe. Wow! Very nice kabisa. So ureba, umva noneho. Ikibazo nuko twa dusore twa fake tubonye tukajya tukwirukaho. Sister, rero ibyo byo turanabipfa. Umva nkubwire, ahubwo icara hano. Urabona turiya dusore twirwa tukirukankaho. Reba umukobwa nkawe usobanutse gutya, nta mpamvu yo kujya wirukwaho n'uturiya dusore tudafite epfo na ruguru twigegera gusa. Hari abasore basobanutse. Reba nk'uwo musore uherutse kuza hano, urabona uriya musore, urabona ukuntu ari bogari. Uzi iwabo ukuntu bakize, ikintu cyitwa gakire. Uriya simukunda, njye nikunda wa wundi wa mbere. Buriya ibi bintu byose, reba iyi style nkuzaniye, witwaye nabi ntabyo wazongera kubona. Mama mubwiye ukuntu uri kwitwara, urabizi ko twumvikana, njye najya nkora umuti n'ibintu byose ukeneye akabiguha. Ubwo rero witwara nabi ugwa muri échec, witwara neza umva waka karitsiye yose ugatwika nta na hamwe ushigaje. Ubwo rero nawe wo guhitamo Ketsiye. Ubu noneho ngiye kwemera, njye nibonera ama style. Ntaribi bro, ndabyemeye. Wumva se erega wowe nicyo ngicyo cyaburaga, ukajya wumva inama zanjye nka musaza wawe, ukumvira mere, ubundi ubuzima no uburyohe gusa. Man, ko wagira nk'imbwa ivuye muri Tour du Rwanda? Umukobwa yaranyishe, man. Ako gasineye kwini si uvuye gupfura, dore ko wigize mahero w'isi wo nikana. Nari mpfuye bro, uzi ko umukobwa yaramennyeho ibishyimbo n'amaminwa yabyo, mwana? None se ako gashinzi ni kandi? Ketia, man. Nyakubitwa n'inkuba itateguje ugatarura urw'igitara, uranshaka hiki? Nyakubandwa ku musaraba nka Kristu, ukarirwa na slay queen mukanya rumbi rurumena ruhundo, umwana wanjye. Bro, nawe wagezeho se, man? Reka nkubwire rero, tugabane kimwe kimwe. Ujye kwa mbere, njye kwa kabiri, cyangwa mu kimwe mu cyumweru ujye umutereta ku minsi iherwa na u. Ubwo ni uwuhe? Kuba utarize ibyo ntitubigarukeho, nta makosa yawe si ayanjye. Kandi ibyaberaga ahangaha, inama ndayiranga shanyo.